Banyarwanda, Banyarwandakazi, hano mu karere ka Musanze harimo kubera show idasanzwe mu gitaramo cyiswe Summer Country Tour, kirimo umuhanzi The Ben ndetse na Bruce Melody, akaba ari we floor manager wateguye iki gitaramo cyahurijemo Bruce Melody ndetse na The Ben. Ndagira ngo turebere hamwe umuhanzi mwiza cyane waje kwigaragaza hano muri Stade Ubworoherane, ari naho habereye icyo gitaramo cya Summer Country Tour cyahurijemo Bruce Melody ndetse na The Ben. Ndagira ngo dukurikirane agace ku kandi, turebe uko bagiye bitwara kuri stage. Twagiye, turahera kuri video ya Mr Tiger B, ariwe The Ben. Twagiye, let's go. Ngayo nguko, uwo ni The Ben wari ku rubyiniro, niwe wari wahabanje. Reka dukurikire video ya 001, ariwe Mr Bruce Melody. Reka nawe turebe video ye, nuko yagiye akora ibitangaza guha show Abanyamusanze. Twagiye, let's go, Bruce Melody. Yeah. Itaha iwacu. Aya. Ele. Aye, yeah. Yeah. Sasa rero ndagira ngo duce impaka: ari Bruce Melody, ari The Ben, niwe muhanzi mwiza cyane wakunze hano ku rubyiniro mu karere ka Musanze mu Bworoherane, muri iki gitaramo cyabaye muri iri joro? Ndagira ngo turebere hamwe video ya Bruce Melody aho agiye kuzajya mu karere ka Nyagatare, aho yasize akoze igitaramo cya MTN Festival ya 2020. Ndagira ngo duce impaka, turebere hamwe ese imbe The Ben yasumbije Bruce Melody abafana hano mu karere ka Musanze? Ese mwishuwa ko The Ben yazasumbya Bruce Melody mu karere ka Nyagatare? Reka turebere hamwe igitaramo The Ben, Bruce Melody yabashije kuba yakora muri uwo mwaka w'2020 mu karere ka Nyagatare. Let's go, twagiye, Bruce Melody, let's go. Oh my God, yes we, yes we, yes we. Nubwo The Ben yakubitiye umuntu bita Bruce Melody i Musanze, ndagira ngo mubwire ngo ahantu bita Nyagatare agende gakeya. Uti bimeze bite rero? Mbonye show Bruce Melody yakoreye i Nyagatare mu gitaramo cya Iwacu na Muzika Festival bitangira ubwoba. Ndambabarira ugende ubanze urebe uburyo yahatwitse, cyangwa se urebe ibintu yahakoreye. Noneho leta umbwira ngo umuntu bita The Ben hari i Nyagatare azakubita umuntu bita Bruce Melody, cyangwa se ugasanga Bruce Melody arakijijisha, cyangwa se aracyari mu rujijo, azi ngo amazi ni ya yandi kandi byari bikonje byarashyushye. Ndi kugira ngo tuganire, wowe uri kubona hagati ya Bruce Melody na The Ben arinde uzakubita undi ahantu bita i Nyagatare? Abafana ba Bruce Melody n'aba The Ben duhurire muri comment, noneho ngo mumbwire ngo ni ibiki.